Aka ni akarimo ka gitafu. Noneho we yaje aje kubemeza, akubwira uti ngo kubita ngo mpaka ngo kizana amazi. Hari igihe rero usanga hari abantu bazi gutandukanya amazi yo mu garo n'amazi ya original titirere. Noneho ubwo none tugiye kuganira ku mazi ya original, amazi mvangingo, duhita twimanukira tukavunira mu mavi koko. So you don't know. Iki ni cya serivisi ubona cyitafa, akubwira uti ngo kubita, yego kubita ngo nimba ari kuri ka niki niki, tugahita tunimanukira. Mambo vipi nga? Noneho hari abantu basigaye bacanga ibintu n'ibindi, ugasanga bari kujya bitiranya ibintu, ariko uyu munsi twaje kubatandukanyiriza amazi karemano n'amazi y'irobine ngo kubita. None cyane cyane reka ngature abahehesi bo mu rubaya. Hari ubusore usanga bweta bwasamye butazi gukubita ngo amazi biki. Reka hashye noneho. Dr. M, Master of the Kick. Umugore. Uretse mva cyitafu ngo yari afite umugore maze mutuma ifu. Amutuma ifu. Biro 4. Nga noneho uri kumva ngo yari afite umudamu, amutuma ifu n'igitenge, none amaze kubizana ngo bibute. Buretse wumve, buriya hari abantu basigaye bakora ibintu ugasanga ntibazi ibyo barimo, ariko none twaje kubereka ibyo mugomba kuba murimo. Arabisonga. Ehe. Arabisonga. Ngo maze arabiso abigira gute rata? Mbyira ngo abigira ute? Tose. Arabitosa. Uyu mwana mpoze kuri pipa afata akamoto. Aho umwana ngo aza kuri bipa afata akamoto. Mbega ni muri bajya abakobwa ubyira ngo chérie, wajya kurirangiza ugasanga yaguteyeho ibirenge. Akunda icyumba azi kumesa amarido. Uti noneho usibye n'ibindi, akunda icyumba azi kumesa amarido. Ni muri ba bakobwa usanga abakobwa baba bafite ubushyuhe, ugasanga ariko ubushyuhe bw'uburingiti apana. Hari abantu bavuze ubushyuhe ugasanga baratekereranyije ibindi n'ibindi. Ni bwa bushyuhe bwo mu ikoti. Umugore arataka. Uretse wumve. Bazazana amazi. Toka satani! Uti ngo kubita kuri ka kandi ngo umugore azana amazi, ariko ntago kuvoma. Mbega mukubita ajye kuvoma, niko ari kuvuga ngo mukubite nurangiza. Kuri ka kandi. Toka satani! Ataka. Uti umugore arataka maze bibuta cyitamba bari umubwiza ukuri. Azana amazi. Ngo azana amazi. Iki kigabo ni kiriya, dore ukuntu kiri kureba gisa na kiroso. N'abantu usanga bitwa ba kiroso usanga ari ni usanga ni abahehesi bari aho. Kubita kubita. Uti kubita, niko karimbo bakise na ka gitafuwe na yambwa bajya bita seriviso. Baje kwemeza abasore bo mu rubaya basanga basamye, bakubwira uti ngo kubita. Hari abasore usanga batazi gukubita nyine ngo umugore azane ajye kuvoma, ukamukubita akibyiriza gufata igare akajya ku mugezi. Amazi karemano maze agahita adudubika kuko hagashya, agahita agurumana. Mambo vipi? Amazi. Mbibutsa akagasobanuye twakazanye ni mu rubaya. Iyo umutayemo neza arakopa. Uti iyo umutayemo neza aragukopa. Wani niko numva bavuga. Uti noneho usibye n'ibyo ngibyo azi kugitanga, ariko yumva bavuga. Ntabwo muzi ngo atanga igiki, wenda wasanga ari icyizere. Parika. Umukobwa ugitangaga nanjye ndamukundaga. Wenda gutanga icyizere ku bahungu, apana ibyo muketse. Hari udusore usanga ari uturaya, twavuga amaterime ugasanga ahise atekereza nk'inkoko, hari aho yasamye atazi ko twaje, Duhita atazi icyizere icyo ari cyo. Noneho icyizere ni uko kwizera edisiyo yacu. Edisiyo yacu ubundi ni na saro, turogoshya hagashya, apana bijya byanyu. Uretse mva ukuntu bari kukubwira. Kuri ka kandi. Uti kubita kuri ka kandi Ataka. ngo maze umugore atake, Azazana amazi. Ahita ajya ku robine azana igaro ryuzuye amazi. Hari abagore usanga batazanaga amazi ku robine, usanga ariko mana yanjye, usibye gitafu azakorera abantu koko. None iyi ndirimbo iri kujya ikora ku mitima y'abasore. Ugasanga udusoresore turi under keji, under age, turi kujya dutekereza gukubita ngo amazi aze. Kubita kubita. Toka satani! Kubita umugore arataka. Ati umukobwa arataka Amazi. maze azana amazi, turashize. Aracyari King Boy. Nk'ibisanzwe twibutsa ko nimero yacu ari ya yindi, 0848827667, ukaduhamagara tukakwamamariza agashya. Akarimo bakize ngo kubita umugore azana amazi, ngo kubita kuri ka kandi, mukubite ku kibuno ajye kuvoma ahita afata igaro. Abagore usanga kugira ngo bajye kuvoma bisabwa ngo babakubite, bamanze babadiye, babakome kiboko. Cya gitafe gifite twanywa tubi tumeze nk'utwa kiroso. Okay, after la vista, reka twikomereze.